Ibihe byiza kuri BTN TV ikaze umwanya tubagezaho amakuru. Amakuru twabateguriye kuri uyu munsi yagiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. U Rwanda rwateguye amafaranga angana na miliyari 580 mu bikorwa byo guhangana n'imihindagurikire y'ibihe. Naho mu karere ka Nyamasheke mu murenge wa Gihombo habereye impanuka yaguyemo umuntu umwe, abandi 27 barakomereka barimo n'umushoferi. Hanze y'u Rwanda mu cyumweru gitaha, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo izakira dozi za mbere z'inkingo z'icyorezo cy'ubushita bw'inkende, nk'igihugu gifite abarwayi benshi b'indwara kurusha ibindi bihugu ku isi. Na makuru mugiye kugezwaho nanjye Latifa Banegeye, ndi kumwe na Joseph Niyonzima kubanga bw'ibyuma. Na makuru kandi musanga kuri Facebook na YouTube ni BTN TV Rwanda. Miliyari 580 z'amafaranga y'u Rwanda zigiye gukoreshwa mu kubungabunga ibidukikije ndetse no kurwanya imihindagurikire y'ibihe, nk'imwe mu nkingi ya mwamba mu Rwanda ruri gushyira mu bikorwa mu kugira ngo mu mwaka wa 2030 ruzabe rwarageze ku ntego yarwo yo kugabanya byibuze 38% by'imyuka yose yoherezwa mu kirere, bingana na toni miliyoni 4.6. Ibikorwa bigamije guhangana n'ingaruka z'imihindagurikire y'ibihe byihariye byari 10% by'ingengo y'imari 2024-2025 yose. Ni amafaranga azakoreshwa binyuze muri minisiteri zitandukanye. Ni ukuvuga ko buri minisiteri cyangwa se urwego rwa leta runaka mu ngengo y'imari rwagenewe harimo n'amafaranga yo kurengera ibidukikije ndetse no guhangana n'ibibazo by'imihindagurikire y'ikirere. Nibura 13% by'ingengo y'imari y'umwaka 2024-2025 y'ibikorwa bigamije guhangana n'imihindagurikire y'ibihe bizakoreshwa mu bigabanya ingaruka zayo. Ni mu gihe 20% izakoreshwa mu bikorwa bigabanya imyuka n'ihumanya ikirere, naho 37% akoreshwe mu bikorwa bigabanya ingaruka z'imihindagurikire y'ibihe n'ibyuka bihumanya ikirere icyarimwe. Bimwe mu bikorwa byo guhangana n'ingaruka z'imihindagurikire y'ibihe nko mu buhinzi, harimo uburyo bwo kubungabunga umusaruro, kwimakaza imbuto zihanganira imihindagurikire y'ibihe, guteza imbere ibijyanye no kuhira, kugarura ubutaka bwangijwe n'isuri, ingufu zitangira. Harimo kandi ko gukomeza gukora amaterasi y'indinganire, gutera ibiti bihinganwa n'imyaka ndetse no kunoza ibijyanye no kuhira hamwe n'ibindi bijyana n'ubuhinzi. Mu buhinzi kandi guhangana n'ingaruka zishobora guterwa n'imihindagurikire y'ibihe byahariwe 94% by'ingengo y'imari yose yagenewe iyo mirimo, mu gihe 6% ariko kagenewe ibijyanye no kurwanya ibiteza imihindagurikire y'ibihe. Mu mirimo yo kugeza amazi meza ku baturage ndetse no kwimakaza isuku n'isukura, amafaranga yagenewe kurwanya imihindagurikire y'ibihe ni 58% byayo bizifashishwa mu gushyira ingamba zihangana n'iki kibazo, mu gihe 22% byo bizibanda mu guhangana n'ibiteza imihindagurikire y'ibihe no kwita ku ngaruka zabyo icyarimwe. Mu bindi bizitabwaho kandi harimo nk'umushinga wo gutera amashyamba mu ntara y'Iburasirazuba n'undi wo guhangana n'imihindagurikire y'ibihe mu ntara y'Amajyaruguru uzatwara miliyari 4.5. Mu ngengo y'imari 2024-2025 hazatangwa amashyiga arondereza ibicanwa ku miryango 200,000. Biteganyijwe ko iyi ngengo y'imari ya miliyari 580 z'amafaranga y'u Rwanda yagenwe mu bikorwa bitandukanye byo kurengera ibidukikije ndetse no guhangana n'ihindagurika ry'ibihe izakomeza kongerwa ikagera kuri miliyari 331.2 mu mwaka wa 2025-2026 nk'ingengo y'imari izaba igezweho, naho mu 2023-2027 izagera kuri miliyari 637.4 mafaranga y'u Rwanda. Dukomereze mu karere ka Ngoma mu murenge wa Karembo, baravuga ko amafaranga leta iguriza abaturage bakiri mu giciro byo hasi mu rwego rwo kuzamura iterambere ryabo bo aya mahirwe atajya abageraho. Byinshi na Gatera Alphonse.
baravuga ko ngo bo mu mudugudu wabo batajya bahabwa amahirwe yo kugurizwa amafaranga leta iguriza bamwe mu baturage bakiri mu byiciro byo hasi kugira ngo nabo babashe kuzamura iterambere ryabo aho bibaza icyo bazira ngo kikabayobera aha ni mu mudugudu wa Musebeya mu kagari ka Kaziba mu murenge wa Karembo uwo mu karere ka Ngoma ikibazo mfite natwe navugira na bagenzi banjye twumva radio cyane ibyo radio ivuga rwose ukaduha icyizere tukumva ko mu minsi igomba kuba iri imbere tugomba kubaho neza ari twebwe ababyeyi n'urubyiruko cyane cyane muri rusange ariko twebwe hari ikibazo twagize nk'ubu hari amafaranga ajya aza yo guteza imbere nk'abagore hakaba ari amafaranga aza yo guteza urubyiruko imbere twebwe tujya kumva tukumva ahandi hantu watembereye ukumva biri kuvugwa ariko twebwe yaba ari imwe baguza ntitujya tuyabona tuyumva dutyo ngo byarabaye tugashaka ikintu kizaduteza imbere tukabase twebwe nta buvugizi tugira byaratuyobeye twebwe nako twibara twibara nk'abantu baba ahantu hatamenywa tutanazi nta kintu cy'iterambere kijya kitugeraho nk'abandi ngo nako tuzagira uko twiteza imbere nk'abandi kandi uyu mudugudu wacu usibye kwihagararaho mvugiye bagenzi banjye ni umudugudu ukennye usibye kwihagararaho natwe dukeneye ko mwadukorera ubuvugizi tukabona ikintu cyaduteza imbere nk'abandi nubwo yaba ari inguzanyo yoroheje tukayibona ariko natwe tukagira icyo twikorera tukiteza imbere icyo dusaba ngaha ni kenshi twabivuze twatanze amakuru barayatubaje mu mirenge mu manama inteko n'ibindi tubitanga bisa naho bigenda bikagira agaseke bibikwamo icyo twasaba ni uko haboneka inzego nyirizina ziturebera nk'uko bikwiye zigacukumbura ibyo bintu ubwo itangazamakuru ryacu byavuganaga n'umuyobozi w'akarere ka Ngoma Madame Niyonagira Natali tukamugezaho ikibazo cy'abaturage maze tukamubaza icyo biteguye gufasha abaturage iyo dutangarije ko ibi bidakwiye kuko ngo umunyarwanda wese ni nkundi bityo ko nta muntu n'umutemerewe gufata amafaranga igihe ashoboye kwishyura ndetse no kuyakoresha akomeza avuga ko bagiye kubikurikirana maze bigakemuka n'uburenganzira bwabo nabo gusaba inguzanyo igihe bakwije ibisabwa kandi ntabwo ari ibintu bikomeye si ibintu bikomeye kuko ni ugukora agashinga kagatanga komite ibishinzwe nyine ikabyigaho bakamuha amafaranga akiteza imbere gusa muri iyi minsi dufite abantu nyine bagomba kwikura mu bukene ba graduation nibo ba mbere batangirirwaho bariya basinya amasezerano y'imyaka ibiri kugira ngo bikure mu bukene ariko n'abandi hari amafaranga aba ari menshi n'abandi nabo bakayahabwa iyo bujuje ibisabwa turaza kuvugana n'ubuyobozi bw'umurenge iyi nkunga itangwa na leta ikaba byara amafaranga 100,000 by'amafaranga y'u Rwanda akaba yarahabwaga umunyarwanda wese wabaga akiri mu byiciro byo hasi mu rwego rwo kugira ngo azamure iterambere rye ariko akazagenda yishyura buhoro buhoro ku buryo arangiza kwishyura mu gihe cy'umwaka kugira ngo n'abakurikiyeho nabo babashe kuyahabwa gusa ubu barayongereye ntakiri ku 100,000 ahubwo bazajya bahabwa amafaranga 200,000 ni mu gihe aba baturage bo mu mudugudu wa Musebeya mu kagari ka Kaziba mu murenge wa Karembo mu karere ka Ngoma bavuga ko aya mahirwe atarabageraho ibyo basaba ko byakosoka Gatera Alphonse BTN TV Iburasirazuba bw'u Rwanda waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye ni kubw'iyo mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda imasoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zaba zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibindi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma Ikigo cya Lycée de Ruhango ikirezi kiramenyesha yuko gifite imyanya mu mashami akurikira muri Troncome Computer System and Architecture, Tourism, Culinary Art and Food and Beverage Operations, Building Constructions, Automobile Technology, Accounting, Multimedia Production, Fashion Design hamwe na Hairdressing. Kwiyandikisha no kugera ku ishuri witwaje 5,000 hamwe n'indangamanota y'umwaka urangije ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0782 63 63.
ruturanye uyikwisondeka nawe watunga televiziyo yawe rutura nonaha cyewe uwe gute mabuja uzi kuramutse wishyuye na mopeyi wampesha amahirwe yo gutsindira imodoka maze ubundi ibyo tumije bikakugeraho neza kandi ho sinakubwiye unze mbabwire hari impano nyinshi muri promo yabivamo motima harimo imodoka ebyiri za Volus wageni T-Cross ama miliyoni ama moto televiziyo za rutura n'ibindi byinshi Momo Pay wihesha amahirwe niba uri umucuruzi kangurira abakiriya bawe kwishyura na Momo Pay utsindira ibihembo buri cyumweru kandi akanyenyeri 182 akanyenyeri 16 urwego winjire muri promosiyo Mu burambe bw'imyaka irenga 8, Bread Scholar Center twabaye ubukombe mu kubera amarembo bifuza kugana hanze y'umugabane wa Afrika. Niba ukeneye kujya kwiga hanze, tugufitiye amahitamo ya programme zirenga 500 mu bihugu nka Canada, Ubwongereza, Leta Zunze za Amerika, Polonye, Ubudage ndetse n'ahandi. Abifuza kujya kwiga muri Chypre no muri Turkiya bafite amahirwe yo kubona scholarship kugera kuri 80%. Tugana uyu munsi wa applying mu mashami atandukanye yaba ari mu cyiciro cya bachelors ndetse na masters. Zimwe muri serivisi usanga iwacu harimo kugusabira ishuri ryiza wifuza, aribyo school orientation program ubujyanama n'ufasha mu bijyanye na visa yo kujya kwiga aribyo study permit advisory kugufasha mu mahitamo yo kujya kwiga mu gihugu yifuza aribyo study abroad orientation program ubufasha n'ubujyanama ku mpunzi zo kugana no gutura mu mahanga aribyo immigration and visa application guidance dukora cyicukiro renze gato sora tibe ugana Rwanda X ku nyubako ya Lotus House muri etage ya mbere ku muryango wa 9 ibindi bisobanuro wabareza kuri address ubona kuri ekra yawe Kigali Tents Tech Abanyamwuga mu gukora amahema y'ubwoko butandukanye bitewe n'uko mubyifuza nk'amahema atwikira imodoka igatandukana n'izuba n'imvura akoreshwa mu birori nk'ubukwe n'ibindi bitandukanye amarido yo muri tents imitaka yo muri jade na tent nziza zo kuganiriramo wakoresha muri business yawe tutibagiwe n'ububiko bw'amazi buzwi nka bladder aho mu bukerarugendo namwe Kigali Tents ntiyabibagiwe kuko tubakorera amatenti yo gukambikamo mu bipimo bitandukanye by'umwihariko kandi tugusanira amahema yangiritse mu buryo bwa kinyamwuga dukorera Kimisagara kuri Kiliziya Saint Pierre waraduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri 0788 914 308 Kigali Tent Tech We are the leading tent designer Ubumenyi ni uwo murage w'agaciro ku mubyeyi ukunda umwana we niyo mpamvu Saint Emmanuel School Runda yahagereye igihe iki ni ikigo cyiza umubyeyi yakwifuza kujyana mu mwana we bakamuha uburezi bufite ireme akiri muto hamwe n'abarezi babizobereyemo kandi babigize umwuga dufite amashuri y'incuke maternelle ndetse n'abanza primaire akarusho kandi ko dufite bisi zitwara abanyeshuri tukaba duherereye irunda mu karere ka Kamonyi urenze ku Ruyenzi gato neza neza uzamukiye ku isoko rya Bishenyi aho bita ku Muganza ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0788 711 6696 Saint Emmanuel School Runda Better Learning for Better Future Dakomereze aho abahinzi b'umuceri bahinga mu gishanga cy'Akabuye hano mu karere ka Gasabo basaba abayobozi gukora inshingano bahabwa bitarenze ko umukuru w'igihugu azinjiramo ibi bitangaje nyuma yo kuba bamaze amezi ane bafite umuceri wabuze isoko urenga toni 800 Kevin Christian yaganiriye nabo Twabizi yaremye Jean de Dieu kandi umuyobozi wa cooperative Korika Tone zisaga 800 nizo tone ino cooperative ya Korika ivuga yuko zimaze amezi atatu ziri mu maboko yabo umuyobozi w'iyi cooperative agana na BTN TV atangaje ko iyi ari imwe mu mboga zigera kureshesha tumuri kino gishanga cy'Akabuye ziriho umuceri w'ino cooperative utari wakabonye isoko magingo ya aho agaruka ku mbogamizi bagiye bagira zigiye zitandukanye zatewe n'iki kibazo zirimo no kuba urwego rw'amabanki rusanzwe rukorana nabo rwabagurije amafaranga
kugira ngo bahinge kuri ubu ibihano byaragiye byiyongera bijyana nuko umusaruro wabo utari wakabonye isoko buriya uzamuye amahema ukareba wasanga harimo imbeba zagiyemo wasanga hari waboze watangiye gushaka kubora nawe urimo n'abanyamuryango nabo ntago twabonye amafaranga yo kuba twasubiza mu bikorwa byacu bya buri munsi muri uko kubura amafaranga urumva niba umunyamuryango ariho yakuraga amafaranga ya mitiweli ntago yayabonye niba ariho kuba ariho yakuraga amafaranga yo kwishyurira umunyeshuri ntago yayabona ya mirimo dukora kugira ngo undi musaruro nawe wasezi itaha uzagende neza hakenerwamo amafumbire hakenerwamo no kuwitaho mu bundi buryo ushaka abakozi bawitaho tugira abazamu ku mbuga barinde uwo musaruro aho bazamu rero nabo ubwo barahembwa buri kwezi barahembwa ubwo iyo nayo n'indi mbogamizi mu cyumweru gishize ubwo nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yakiraga indahiro za Minisitiri w'Intebe ndetse n'abadepite mu Nteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda yagarutse kuri iki kibazo avuga yuko bitumvikana ukuntu umuhinzi yakangurirwa guhinga agahinga agakora ibyo Leta yamusabye ariko yo ntikora ibiyireba mu rwego rwo kugira ngo uyu muhinzi abe yabona aho ari buze kugurisha umusaruro we yavuze yuko ibuye ryagaragaye riba ritakisha isuka ariko ibi ngibi bigaragara nyuma y'amezi atatu umuturage yaramaze kujya mu gihombo n'ubundi isuka iba yamaze kwangirika batanze imbaraga zabo batakoresheje amafaranga yabo baritanze kandi bakora ibyo tubatoreza gukora ibyo tubasaba buri munsi ariko birangiye ubu ni nko kuvuga ngo ariko ubundi muzagaruka hamwe tubwira kongera guhinga umuceri cyangwa muzagaruka hamwe kongera kutubwira guhinga ibyo wababwiye barabikoze bikabaviramo ikibazo abaminisitiri icyo bashinzwe ni iki kitari ugukemura ikibazo nk'icyo cyangwa n'ibindi bisabwa byashoboka bite ko ibintu byabaho bityo gusa tukajyaho tukaba VIPs ibuye yabonetse ariko iri ribonetse turibonye byamaze kuvuna isuka ariko wenda hari ikisigaye kuri iryo suka turaza gukomeza iyo suka kwihingisha ariko hagomba kugira ubibazwa ibintu nk'ibyo perezida w'iyi koperative ashimira nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame wumvise ikibazo cyabo nk'abahinzi muri rusange akaba yarakigarutseho ndetse kikaba kikanahabwa umurongo aho avuga yuko leta iramutse ikoze ibishoboka byose umuhinzi yajya abona ahagurisha umusaruro we ukimara kuboneka biri mu byamufasha mu rwego rwo kugira ngo umusaruro we wakomeza kwiyongera imana ishimwe kuba umuyobozi wacu ndavuga nyakubahwa perezida wa Repubulika yacu kuba yarabimenye nawe Imana ishimwe ngire ngo ni nayo mpamvu igisubizo kigiye kuboneka icyo twasaba rero nuko ziriya nzego zibishinzwe zishinzwe iby'umusaruro zajya zikuzubahiriza inshingano zazo hatagombye kugira ngo umukuru w'igihugu abimenye twasarura nk'uko baba badushishikarije guhinga umusaruro wamara kuboneka hagahita habona abaguzi bagahita babanura abahinzi ku mbuga nk'uko byagenze nyuma y'uko umukuru w'igihugu agarutse kuri kino kibazo ejo hashize abaturage bo mu karere ka Rusizi mu mujyi wa Cyabugarama bari batangiye kubona umusaruro wabo ukurwa ku mbuga wari umazeho igihe kinini n'uyu nguyu perezida wa koperative ya Kurika atubwiye yuko hari icyizere kuko yamaze guhamagarwa na bamwe mu bakozi muri minisiteri y'ubucuruzi n'inganda bamubwira yuko nabo guhera none cyangwa ejo umusaruro wabo uzatangira kubona abawugura minikomu yabyutse impamagara imbwira yuko ko bagiye kutwoherereza abashoramari baza kuwutwara ndibarushimwe biwukike ve Christian iyi ni BTN TV turi mu mujyi wa Kigali kamushimire cyane Kevin Christian bihoye iki dukomereze amakuru yacu mu karere ka Nyamasheke aho mu murenge wa Gihombo habereye impanuka y'imodoka yaguyemo umuntu umwe abandi 27 barimo n'umushoferi barakomereka iyi modoka mu bwoko bwa Coaster yavaga ikarongerekeza Irusizi yakoreye impanuka mu mudugudu wa Kibirizi akagari ka Jarama mu murenge wa Gihombo akarere ka Nyamasheke umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda
SP Emmanuel Kayigi yavuze ko imodoka yageze imikorosi ryo muri ya mudugudu wa Kibirizi umushoferi wihutaga cyane ananirwa kuringaniza umuvuduko w'imodoka iba iri ibirindu yirenga umuhanda. Kayigi kandi avuga ko impanuka yabaye mu masaa saba z'amanywa ku munsi wo kuwa mbere, ko ntabwo ari feri umushoferi yabuze ahubwo impanuka yatewe no kutaringaniza umuvuduko kwa shoferi bitewe naho yari ageze. Akomeza avuga ko inzego z'umutekano mu muhanda zikunda kwibutsa cyane abatwaye imodoka ko baba batwaye ubuzima bw'abantu, ko bagomba kandi kugenda bitwararitse. Ati niba umushoferi ageze mu korosi agafata feri bimworoheye, ikindi kandi akaringaniza neza imodoka atwaye. Ariko nanone aratusanga bamwe mu bashoferi impanuka zigenda zigaragara biterwa no kwirara, ndetse ngo imodoka barayimenyereye cyangwa se ku ikorosi bararizi, bityo rero bagakora impanuka nk'izi ngizi zishyira ubuzima bw'abaturage mu kaga. Yibukije abashoferi kwitwararika bagatwara imodoka mu buryo bwubahirije amategeko yo mu muhanda. Ati ntibagendere ku muvuduko uri hejuru, ntibacomore uturinganiza umuvuduko cyangwa se speed governor ngo kugira ngo bihute ntawe ubimenye. Yabasabye kandi ko kujya bagenzura ibinyabiziga byabo ko byujuje ibyangombwa byose mbere yo kubishyira mu muhanda, bakirinda gutwara bavugira kuri telefone basinze cyangwa se bari mu bindi bibarangaza, bakamenya ko umuhanda atari bo baba bawurimo bonyine, ahubwo ko baba bawusangiye n'ibindi binyabiziga. Uwitabye Imana ndetse n'abakomeretse kuri ubu bajyanywe ku bitaro bya Kibogora. Ntugatume matera yawe kubuza gusinzira neza. Uko uruhuka bijya nuko umunsi wawe ugenda. Matera za Rwanda Foam zikoranye ubuhanga n'ubushishozi bigufasha kuruhuka uri kugiye kuryama. Ryoherwa n'igabanyirizwa rya 5% kuri matera inzozi, executive na super executive amezi 3 yose. Si ibyo gusa, kuko no muri expo 2024 tugufitiye igabanyirizwa ry'10% kuri matera zose za Rwanda Foam. Ikindi, abacuruzi bifuza guhagarara Rwanda Foam bishyurirwa ubukode bw'inzu bakoreramo amezi 2 yose. Ramba na Rwanda Foam. Sistaba and the restaurant twabateguriye imurika bikorwa ry'iminsi ibiri rizatangira tariki 31 Kanama 2024 risozwe tariki ya mbere Nzeri 2024 Banyagatsibo, by'umwihariko mwebwe mutuye muri uyu murenge wa Kiramuruzi, impamvu utagomba gucikanwa n'iri murika bikorwa rije ku nshuro yaryo ya mbere. Ahari murika bikorwa rije rigenewe abanyabukorikori, abahinzi n'aborozi n'abakora ibikorwa by'ubucuruzi bitandukanye. Iri murika bikorwa rizajya ritangira ku isaha moya za mu gitondo risozwa ku isaha 3 z'umugoroba, aho tuzaba tunari kumwe n'abanzi batandukanye n'abanyarwenya bazafasha gususurutsa baryitabiriye abakunzi b'inyama y'akabenzi. Mwatubayishiye ibanga ku nkunga ya BTM TV. Ubumenyi, ikinyabupfura ni bimwe mu bizafasha umwana wawe kugera kure muri buno buzima, ariko ugomba kumuhitamo amahitamo akwiye yahagomba kubikura. Aho n'ahandi ni muri Trinity Nursery Primary School. Iri ni ishuri ry'ababigize umwuga mu kwigisha no gutsindisha imyaka yose umwana bikamubera akabando. Bafite abarimu b'inzobere bafasha abana kumenya indimi zose kandi neza, batozwa gukunda Imana, umurimo ndetse n'igihugu no kugira discipline kandi bakabenya intyoza cyane. Kwandika byaratangiye imyaka yose, ihuta imyanya itarashira. Bandika iminsi yose kuva kwa mbere kugeza kwa gatanu, kuva saa mbiri z'igitondo kugeza saa 11 z'umugoroba. Trinity Nursery Primary School urabasanga ku Gisozi mu mudugudu wa Ntora, akagari ka Ruhango, iruhande rwa Dove Hotel. Sunshine Rwanda Ceramics Limited ni rwo ruganda rwonyine rugifite umwihariko wo kubakorera amatafari meza y'umwimerere kandi akomeye hano mu Rwanda. Aya matafari asa neza ku buryo kuyubakisha byonyine biremera inyubako ubwiza butagibwaho impaka. Ubu noneho babazaniye amatafari ari mu ngero zitandukanye zirimo block bricks, solid standard bricks 6 n'ibice bitatu, half bricks ndetse n'izindi. Sunshine Rwanda Ceramics Limited kandi iracyabafitiye igabanyirizwa rya 50% no kuri izi produits nshya, kongeraho serivisi nziza utasanga ahandi. Bagane, bari mu karere ka Gasabo Kabuga hitwa Nyagacyamo Rugende mu birometero 200 uvuye kuri kaburembo, aho ukaba ushobora no kuhagera ukoresheje Google Map.
Ukeneye ibindi bisobanuro uhamagara kuri 077-6698-84 cyangwa 077-99-36-88-64 hamwe na Sunshine Rwanda Ceramics Limited, twubaka ibikomeye nk'urutare. Twabateguriye tuyakomereje mu yari kuvugwa hanze y'u Rwanda, duhere mu baturanyi mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Nk'uko ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima wa OMS ryabisabwe kwa mbere tariki ya 19 Kanama ko ibihugu byibasiwe n'impinduka cyangwa se n'icyorezo cya Mpox bitangiza gahunda yo gukingira ahantu hagaragaye cyane cyane iki kibazo cy'ubushita. Igihugu cyibasiwe cyane Repubulika Demokarasi ya Congo kizeye ko kizakira doze ya mbere inkingo z'iki cyorezo mu cyumweru gitaha. Minisitiri w'ubuzima Samuel Roger Kamba mu kiganiro giranye n'abanyamakuru yatangaje ko muri iki gihugu hagaragaye abantu banduye ubushita bw'inkende bangana n'ibihumbi 16,700, naho abamaze gupfa akaba ari 570. Guverinoma yo ivuga ko iyi ndwara igenda yibasira urubyiruko ndetse n'abana benshi bari munsi y'imyaka 15. Kwiyongera kwa Mpox muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo ari nabyo byagize ingaruka ku bihugu birimo Burundi, Kenya, u Rwanda na Uganda, byatumye Organisation Mondiale de Santé mu kimwe gishize kuwa gatatu itangaza ko icyorezo cy'ubushita bw'inkende ari icyorezo gihangayikishije isi kuri ubu. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo niyo ntandaro y'iki cyorezo kiriho, aho rero abayanduye bose ku mugabane wa Afurika bayikuye muri iki gihugu, ndetse iyi ndwara ikaba imaze no kwambuka uyu mugabane wa Afurika. Hanze ya Afurika ibihugu bimaze kwandura iki cyorezo cya Mpox harimo igihugu cya Suède, Pakistani ndetse na Philippines. Amakosha takomerezaho ku munsi w'ejo kwa mbere, umunyamabanga wa leta Anthony Blinken yabonanye na minisitiri w'intebe wa Israeli Benjamin Netanyahu ndetse na perezida Isaac Herzog i Yerusalemu. N'ubutumwa bwe bwa 9 muri kariya karere kuva amakimbirane hagati ya Israeli n'umutwe w'abarwanyi ba Palestina Hamas watangira mu kwakira umwaka ushize. Blinken yasobanuye ko hari ibiganiro bigomba kubera i Cairo mu Misiri mu mpera z'iki cyumweru byemejwe nk'igikorwa cya nyuma cyo gufata umwanzuro wa nyuma wo guhagarika intambara hagati y'impande zombi. Ati uyu ni umwanya utajenjetse, birashoboka ko ari amahirwe ya nyuma yo guhuza impande zombi zihagararika imirwano no gushyira ahantu hose mu nzira nziza y'amahoro ndetse n'umutekano. Blinken kandi yahuye na minisitiri w'ingabo muri Israeli Yoav Gallant, bikaba biteganyijwe ko kuri wa kabiri ari bugiye mu Misiri guhurirayo n'intumwa za Hamas. Yatangarije Yoav ko yaje guhuza izi impande ku mabwiriza ya perezida Biden kandi ko bigomba gukemuka. Amezi y'ibiganiro yagiye azamo ibibazo bimwe na bimwe bitandukanye, aho Israel na Hamas byombi bagiye bashinjanya guteza imbogamizi zo kugera ku ihagarikwa ry'iyi mirwano. Natugereje ku musozo mu kutwa twabateguriye. Reka nshimire mwese kwabonye kuva aya makuru yatangira. Mwe kumwe nanjye Latifa Banege na Joseph Niyonzima, tubifurije kugira ibihe byiza.